igihembwe cyo gutera ibiti n'amashyamba nk'uko mwabyumvise turatujya gutera ibiti birenga miliyoni 63 tukaba dusaba ko buri muturage wese w'u Rwanda uyu muhigo yawugiriwe buri wese akibaza ngo muri izi miliyoni 63 z'ibiti bizaterwa ndetse bishobora no kurenga mubishatse njyewe nzatera kandi nzafata neza ibingana iki cyangwa se nzabikurikirana gute.